duhinga ibigori tugahinga n'amasaka no turayahinga tugahinga n'ibishyimbo n'ibirayi n'amashu na karoti n'inyabyo turi mu karere ka Nyamagabe ni mu murenge wa Kaduha turi mu kagari ka Kavumu aho turimo kureba ubuhinzi bujyanye n'amasaka ubuhinzi bw'amasaka abaturage bahangaha bavuga ko ari ubuhinzi bushobora kuguteza imbere yewe yaba ubukora yewe n'abandi babucuruza mu buryo bujyanye n'ibinyobwa aho bakoramo ikinyobwa cy'ikigage abaturage batandukanye baratubwira uburyo ki igihingwa cy'amasaka bakibona umuntu ararimo yarangiza akabiba amasaka nyine agasubira inyuma agasanza yarangiza akazabagara akazanabagurura amasaka none agatangira kera bamaze kuyatera kamera hanyuma se amasaka akamaro kayo ku Banyarwanda by'umwihariko nka hano masaka bayabyaza gute umusaruro amasaka ni ikintu cyiza niba uzashyire no kuri radiyo amasaka ni ikintu cyiza abantu turayatema tukayasarura tukayegeka akuma tukayashyira tukayashyira ku mbuga tugahura tukimika tukabyaza ibigage ese ubuhinzi bw'amasaka ni ibiki bishobora kuvamo twavugamo ikigage n'ibindi binyobwa bitandukanye nk'aho imbuto z'amasaka zishobora gukorwamo indetezi yewe zikifashishwa mu bijyanye no kwenga mu gihe cy'inzagu Wabona umaze kugera kuki muri ubu bucuruzi ukora bw'amamera? Yewe, muri ubu bucuruzi bw'amamera. Wakuyemo inzu? Hamwe n'agasambu. Ariko ko ntuyemo. Urumva rero ko ntacyo wabunganya. Kamigi abana rero icyenda. Abana icyenda. Umuryango ni cumi n'umwe twese hamwe. N'umugabo. Urimo n'amazi, ndakotereye hose mbere. Byose bikesha amamera. Byose ni amamera. Hanyuma kuri ubu ngubu umuntu wakubwira ngo isaka cyangwa se amasaka muri rusange, akaza akubwira ngo ntago ari meza kuyahinga si byiza, wamubwira iki? Oya. Yaramushishikariza kugira ngo nabigemo. Nkamutera inkunga nkabimwigisha byose uko bigenda. Kugira ngo nabo bizamuteze imbere. Ku buhinzi bwo muri aka gace ka Kaduha mu karere ka Nyamagabe, Iyakaremye Andrea ni umwarimu mu kigo cy'amashuri cya IS Kaduha. Yavuze ko ubuhinzi bwo muri aka gace ahanini mu gikorwa gakondo, ariko ahanini ugasanga hari amasura akomeza kugenda hagaragara bitewe n'uko ari mu bice by'imisozi miremire. Yavuze ko ariko hari icyo Leta irimo kugenda ikora, dore ko kuri ubu ngubu ngo hari byinshi bimaze kugenda bigezwa ku bahinzi, yewe n'ubujyanama bukagenda bukorwa. Ibyagakozwe byaranatangijwe. Ubu kintu cy'amaterasi kiritabiriwe cyane barabikora rwose barabyitangira ikindi gutera ubwatsi ku miringoti nabyo birimo cyane birakorwa ugasanga ubutaka burabungwabungwa kwita nanone cyane ku bahinzi gushakisha uburyo agaca kanaka nibakera imbutizi nk'izi aricyo gihingwa gikwiye kuhashyirwa mbese icyo twakwita bwa buhinzi bwagutse kandi buhurije hamwe guhuriza hamwe ubutaka icyo ni cyo Leta yashyiramo ingufu kandi yaranagitangiye ubu nk'ubu bino turi muri cyo bita koridor Ruhango Kaduha bafite ukuntu ubona ababyeze bakavuga bati aha mu gihe kingana gutya hazaba hari ibihingwa bigaragara bifatika nk'ubu bino mu duce turimo n'abaturage barabizi ko bababwiye bati aka gace kanyu kera ibinisi ubwo nibyo mufatira ingamba zo kuzatangira guhinga ubuhinzi bw'amasaka mu karere ka Nyamagabe ubona ahantu henshi hagiye hatandukanye ariko abaturage muri bo bavuga ko ari ubuhinzi bushobora kugukiza yewe bukaba bwatuma utangira ubuzima mu buzima bugiye butandukanye yaba ubuzima bw'ubucuruzi guhinga bisanzwe yewe n'ibindi wabyaza mu masaka BTN TV mu karere ka Nyamagabe mu murenge wa Kaduha Narimana Jean Paul